Bahikaze nshuti bakunzi ba televiziyo Rwanda, amakuru arambuye kuri uno mugoroba. Ndi Bonaventure Cyubahiro. Amakuru yacu rero akaza kwibanda ku ngingo zinyuranye, harimo politike, imibereho myiza y'abaturage ndetse n'ibindi. Reka duhere ku matora. Aho kuri uyu wa gatandatu mu gihugu hose, abagize komite z'abunzi ku rwego rw'akagari ndetse n'abakandida bazajya gutorwa mu bunzi ku rwego rw'umurenge batowe uyu munsi. Abatorwa uyu munsi rero bagomba kuzatorwamo abandi bazatorwa bazahagararira umurenge kwa gatandatu icyumweru gitaha hatagize igihinduka. Mbabazi Darosi afatanyije na Safari Desire barakomeza. Bikemura nta makimbirane ajemo. Bamwe mu baturage bagaragaza icyizere bafitiye komite z'abunzi ku rwego rw'akagari, bakavuga ko bizeye ko ibibazo byabo bizarangirira mu bunzi aho gusiragira mu nkiko. Mbitezeho ubunyangamugayo dusanzwe tubaziho, kandi bakaba ari n'abantu tutashakishije hirya no hino, kuko ni abantu tumenyeranye. Icyo tubatezeho cyane no gukemurira ibibazo kuri urwo rwego rw'akagari aho bari, ku rw'umurenge aho bari, bikazaturinda twebwe nk'abaturage gusigira mu nkiko. Abunzi rero badufatiye runini cyane, ku buryo iyo baci imanza neza mu babagana usanga rwose abaturage bafite umudendezo, kandi bakishimira ko mu kagari kabo baci imanza zitabera. Kandi tubiteze ko bizaragirira mu kagari, ntago bazajya badushyira hejuru ngo tujye mu nzego zibarenze. Twizeye ko igihe cyose tuzabiyambaza bakadukemurira ibibazo neza. Komite y'abunzi ku rwego rw'akagari igizwe n'abunzi barindwi n'abasimbura icumi, naho inteko itora ikaba inama njyanama y'akagari. Ku ruhande rw'abatorewe kuba abunzi, bavuga ko biteguye gukorana umurava mu gukemura ibibazo bishobora kuvuka hagati mu baturage. Mu by'ukuri birashimishije kuba abaturage bangira icyizere bakantora kuba mu nteko y'abunzi. Birashimishije cyane kubera ko muri njyewe niyumvagamo ukuri kwanjye, kandi nkiyumvamo ubunyangamugayo, ku buryo numva nshaka gufatanya n'abaturage kuba twakemura ibibazo bihari tutagezeho tubangamiye n'uwo turenganije. Bose mfite ishyaka, mfite umurava, yewe nanabikozemo kandi mbikora mbikunda. N'ubu ndabikunze, nzabikorana umurava n'ishyaka. Tugize ubufatanye bwiza n'abo tuzaba turi kumwe, na komite tuzaba turi kumwe, tujye dukemura ibibazo by'abaturage uburyo bitagoranye. Minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu Jean Marie Vianney Gatabazi ashima umusanzu watanzwe n'abunzi bacyuye igihe, agasaba batowe kuzaba inyangamugayo. Turabanza gushimira abunzi bacyuye igihe, turabashimira ku manza nyinshi baciye kandi zikarangira neza zitagombye kuzamuka ku zindi nzego. Twa twifuza rero ko abunzi uko bibona ni abantu basobanutse, ni abantu bajijutse, ni abantu b'inyangamugayo. Bakwiye rero gukoresha uwo mwanya n'icyizere baba bagiriwe n'abaturage kugira ngo bace imanza zitabera, bafashe abaturage kuva gusiragira mu nkiko ahubwo bajye mu kazi kabo ka buri munsi. Imibare itangwa na Minisiteri y'Ubutabera igaragaza ko kuva mu mwaka w'2015 komite z'abunzi zicyuye igihe zitorwa zakiriye imanza 297,695 na 695, zikaba zaraciwe ku kigero cya 98%. Biteganijwe ko abakandida batandatu batowe muri buri kagari bazahurira ku murenge kugira ngo nabo batorwemo abunzi barindwi n'icumi babasimbura ku rwego rw'umurenge. Mbabazi Dorothy, Televiziyo y'u Rwanda. Urakoze cyane Mbabazi Dorothy. Mu muganda rusange usoza ukwezi kwa Nzeri wabaye mu mujyi wa Kigali, abaturage batujwe mu mudugudu w'icyitegererezo wa Busanza bakoze isuku aho batuye, bakaba bakase ibyatsi ndetse banasukura aho batuye, banakora n'inzira z'amazi mu rwego rwo kwirinda ko hashobora kubaho umwuzure mu gihe cy'imvura. Umunyamabanga wa Leta rero muri Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga ushinzwe ibikorwa by'Umuryango wa Afurika Yunze Ubumwe, Profeseri Nshuti Manase, mu butumwa yatanze yasabye abahatuye gufata neza inyubako babageneye kugira ngo zibabere iterambere ndetse bakagira n'ibikorwa bagomba gukora kugira ngo babashe gutera imbere. Umuyobozi wungirije ushinzwe imibereho myiza y'abaturage mu mujyi wa Kigali, Urujeni Martine, we yasabye abaturage batujwe muri uno mudugudu w'icyitegererezo wa Busanza gukomeza kwita ku isuku y'aho batuye, bakora ibikorwa bibateza imbere ndetse banirinda amakimbirane mu muryango.
twari twaje kwifatanya n'abaturage baherutse kwimuka bavuye Kangondo na Kibiraro rero akaba ari n'uburyo bwo kuza kubafasha kumenyera aho bimukiye hashyashya no kubafasha gukora isuku kugira ngo twitegure ibihe by'imvura. Ubutumwa rero bw'ingenzi twabahaye ni ubwo ngubwo, gukomeza kugira isuku, kugirira isuku aho batuye, kuhafata nk'ahabo, kubungabunga ibi biti n'ubu busitani, cyane cyane ko muri ubu busitani harimo ibiti byera imbuto. Tubasaba rero kubibungabunga kuko ni ibyabo, ni nabo bizagirira akamaro mu gihe kiri imbere. Dukomeze amakuru yacu mu gihe habura iminsi mike ngo umwaka w'amashuri wa 2022-2023 utangire mu karere ka Rutsiro. Habereye inama yahuje abarimu, abayobozi b'ibigo by'amashuri ndetse n'abafatanyabikorwa mu burezi muri ako karere, harebwa ibibazo byagaragaye mu mwaka w'amashuri ushize kugira ngo babyiteho bibe byakemuka. Benjamin arakomeza n'inkuru. Kugabanya umubare w'abana batishuri, kunoza imyigire n'imyigishirize mu mashuri, hamwe no kuvugurura imiyoborere ndetse n'imicungire y'ibigo by'amashuri, ni bimwe mu bishishikaje abafite aho bahurira n'uburezi bose mu karere ka Rutsiro mu gihe umwaka mushya w'amashuri ugiye gutangira. By'umwihariko ariko abarezi bo muri aka karere ngo umwaka bagiye kuwutangirana ingamba nshya. Ku buryo mbega dufite icyizere ko uyu mwaka dutangiye 2022-2023 uzazana umusaruro, kuko buriya rwose yo umurimo ukozwe nta gutakaza amasaha, uwo murimo utanga umusaruro. Icya mbere tugiye gukora nuko umurezi n'umuyobozi bagomba kuba inshuti y'abanyeshuri. Ikindi nuko tugomba kubahiriza inshingano zacu kandi tugakorera ku mihigo. No kugira ngo nubundi dukomeze gutsindisha kandi dutsindishe neza. No kuba nubwo twatsindishaga ariko none turarushaho. Turifuza ko ibyo dukora byose birushaho kugaragara buri wese ko ni ibikorwa koko by'uburezi, uburezi buganisha ku ireme ry'uburezi, uburezi buganisha ku cyifuzo cyangwa se icyerekezo cy'igihugu, aho buri wese yakwifuza kurera mu karere ka Rutsiro. Umuyobozi w'akarere ka Rutsiro Murekatete Trifosi asaba abarimu n'abayobozi b'ibigo kugaruka ku ndangagaciro zabo barira, ariko cyane cyane banashyira imbaraga mu kugarura abana bataye ishuri bakongera kuri bakundisha. Aha ngaha icyo twagarutseho ni ukongera kwibutsa mwarimu ko akwiye kumenya ko nta gishingano ari ukwigisha gusa, ariko no kumenya niba abana yigisha bose bari mu ishuri haba hari umwana wasibye bikamenyekana kare. Bifatanyijweho n'inzego zose z'ubuyobozi, uhereye ku isibo, komite y'ababyeyi n'izindi nzego z'ubuyobozi, hakaba gukurikirana wa mwana kugira ngo ashobore kugaruka mu ishuri. Mu rwego rwo guteza imbere ireme ry'uburezi, sendika y'abarimu n'abakora uburezi mu nzego za leta mu Rwanda yatanze ibihembo by'inka ku barimu bigisha ku bigo by'amashuri byabaye indashyikirwa muri aka karere ka Rutsiro. Mukangango Stefani, umunyamabanga mukuru wa SNED, yemeza ko ibi bizatuma abarezi barushaho gukora neza. Urabona ubundi kera umwana yakoraga neza agahembwa. Buriya biriya twakoze ni ukugira ngo n'abandi bakore cyane kugira ngo nabo ubutaha aribo bazahembwe. Kuko mu nshingano zacu harimo n'ireme ry'uburezi. Cyane nka sendika y'abarimu turifuza ko ireme ry'uburezi ryazatanga umusaruro uhagije. Gahunda yitwa Umudugudu mu ishuri igamije kugabanya umubare munini w'abava mu ishuri yitezweho gufasha guca burundu ikibazo cy'abana bata ishuri. Kuri ubu abagera ku 1000 bakaba aribo bamaze kugarurwa mu ishuri muri aka karere ka Rutsiro. Benjamin yo kwizerwa, Televiziyo Rwanda mu karere ka Rutsiro. Urakoze cyane Benjamin. Dukomeje amakuru yacu. Abatuye mu murenge wa Nyundo mu karere ka Rubavu baravuga ko kutabona inyongera musaruro ku gihe ndetse no kutagirwa inama y'uburyo bahinga neza hari byo mvano yo kuba hari bice bimwe na bimwe bidahinzwe muri aka karere, ndetse bakaba batabasha no guhuza ubutaka ngo kubera ko batabona ubwo bujyanama n'ifumbire, bikaba ariyo mpamvu n'umusaruro uba nkene. Fredy Ruterana afatanyije na Nshimiyimana Jean Marie Vianney barakomeza. Mu misozi ya Rumbati, Runandi itera imbere n'igice gito cya Mukundo mu murenge wa Nyundo. Imirima yaho ihinze mu kajagari, imyaka iravangavanze. Ibyo guhuza ubutaka no guhinga ibihingwa byaturanijwe wakibaza niba hari amakuru babifiteho. Guhinga minuza n'ibigori ibigori n'ibirayi. Abatuye umurenge bavuga ko guhinga badahuje ubutaka atari amahitamo, ahubwo biterwa no kutabonera ku gihe inyongeramusaruro.
ndetse n'ubumenyi bw'uko byakorwa neza mu buryo butanga umusaruro ni buke. Kindi cyatumije tudahuza ubutaka habaye kutubwira ngo twiyandikishe muri ngunganire. Turategereza. Ubwo baba ni batatanze ifata buguzi bakajya baraduseka. Kwa tubona ifumbire ku gihe tukabona iyo mbuto ku gihe twese tuba twarahinze. Nitugira amahirwe tukabona abatugira inama imyumvire y'abaturage za bimwe noneho tumenye ngo iriya runandi niyirumbati hose gushyikira kuri kanama ubutaka tuzabuhuza duhinge umwaka umwe. Baramutse bakemuriwe ibibazo bahura nabyo bagaragaza ko bayoboka gahunda yo guhuza ubutaka no guhinga igihingwa cyaturanijwe cyane ko bakurikije umusaruro babona bahamya ko kuvangavanga imyaka bitabungura bitu by'umusaruro. Ugwe umusaruro nawo ukorona ko harimo ibishumba harimo ibishyimbo kandi byose mu murimo umwe numva ntacyo byatanganya. Impamvu ari bibi ndabwo tubona umusaruro ngo twagombye kugira ute kubona ndagogobonekaga nasiro kumva buri wese abaga yahinze ukweho no etutahuje igihingwa kimwe ndagogobonekaga gubonekaga twahinze igihingwa kimwe. Umukozi w'ikigo gishinzwe guteza imbere ubuhinzi n'ubworozi RAB uyobora station ya Tamira Kimenyi Martin avuga ko ikibazo cyo kudahuza ubutaka kitari muri Nyundo gusa ahubwo ko kiri n'ahandi mu yindi mirenge yo muri aka karere. Ari nawe ahera asaba inzego z'ubuyobozi gufatanyiriza hamwe zigashyira imbaraga mu kwigisha abaturage ibyiza byo guhuza ubutaka. Iyo wigiye hirya rero mu yindi mirenge ho usanga bisa nk'aho byo bitarafata umurongo neza. Usanga umwe yahinze ibirayi undi yahinze ibitunguru undi yahinze amashu ukabona ko aho ngaho bitaranoga neza bisaba ko hashyirwamo imbaraga. Kudahuza ubutaka icyo gihe biranagorana ko wakora igenamigambi ry'amasoko ntabwo umenya neza ngo ubuso mfite bw'igihingwa iki n'iki bungana gute mu by'ukuri. Umukozi w'akarere ka Rubavu ushinzwe ubuhinzi Rwanda ngo Giste avuga ko iki kibazo kizwi kandi kiri mu bizigwaho mu nama izabahuza n'intara y'Iburengerazuba. Hari gahunda ihari cyane cyane na gahunda y'intara yacu y'Iburengerazuba yo kongera umusaruro binyuze ku guhinga ku bwinshi ibihingwa bitandukanye kandi ku butaka buhusha. Aho ngaho rero tukaba dufite n'inama kuri uyu wa mbere inama yaguye y'ubuhinzi izahuza inzego zitandukanye tukazaba n'ubundi icyo kintu tuzongera kukivugaho. Kwimakaza guhuza ubutaka bizajyana no gukuraho inzitizi abahinzi bahura nazo zo gukererwa kubona inyongeramusaruro. Ariko kandi ni ingenzi ko n'abafashamyumvire barushaho kwegera abahinzi babasobanurira uko guhinga ibihingwa byatoranijwe bikorwa ndetse n'inyungu bifite. Fred Ruterana mu karere ka Rubavu. Tukivuga ku bigendanye n'akarere ka Rubavu hari abagana ibigo nderabuzima bitandukanye muri aka karere ka Rubavu bavuga ko igihe bamara bategereje guhabwa serivisi ari kinini cyane bakabona ko iyo serivisi ibitanoze bagasaba rero ko ibi bigomba guhinduka kugira ngo bajye babasha kwitabwaho. Inkuru irambuye tubazo wa Mahoro Jean afatanyije n'ubundi na Jean Marie Nshimiyimana. Mukeshimana Claire na Nduwimana Florence na ababyeyi dusanze mu kigo nderabuzima cya Busasamana baherekeje bagenzi babo baje kubyara. Baragaragaza ko kugira ikigo nderabuzima hafi yabo ari amahirwe kuri bo, gusa ngo hakenewe kunoza serivisi kuko ikirimo ibibazo. Ikintu twumva cyakongerwa hano muri serivisi y'ababyeyi bo kubyara na abaganga bakabongera bababyaza bite ko hari umuganga umwe ari uhari twabonye hari ikibazo yabyiganye. Ndavuga ati buretse haracyari mundi ngo ahubwo ashaka kundi karandonganya ndi ihangane. Ibibazo nk'ibyo kandi bigaragara no mu kigo nderabuzima cya Rugerero. Aha ho abaturage bavuga ko serivisi igenda biguru intege kuko hari n'igihe bamara amasaha agatanu bategereje kuvurwa. Bigatuma tuhirirwa ukaza saa mbiri ukava nka saa kumi kubera abaganga bake. Hari igihe umuganga umwe aba ari mu isuzumiro hakaza ugiye kubyara agahita ajya gukorera ugiye kubyara ko nawe uba ufite ikibazo cyihutirwa. Leta yadufasha nk'uko yadufashije itwegereza ibi bitaro yaradukoreye cyane twumva ko badufasha no kuduhereza abaganga bahagije. Abayobozi b'ibi bigo nderabuzima bavuga ko ibivugwa n'ababagana bifite ishingiro. Icyo bahurizaho nk'ikibazo nyamukuru ni ubuke bw'abakagombye gutanga serivisi aho hari imyanya itarimo abakozi. Mu baforomo 12 ikigo nderabuzima cyagakwiye kugira Rugerero ifite 6 naho Busasamana ifite 7. Kugeza ubu rero uretse abaforomo 6 batijwe iki kigo nderabuzima Minisiteri y'Ubuzima ntabwo iratangira kuduhereza abakozi. Ingaruka
ntabwo navuga ko hari izikomeye cyane gusa habamo gutinda kubona serivisi ku gihe. Niba dushobora mu mezi abiri dushobora kuvura kwakira 5,800 ugomba kugabanije ni hafi 2,900 gutyo mu kwezi kumwe. Kandi twa dufite amasuzumiro abiri. Isuzumiro wenda ry'abana n'isuzumiro ry'abantu bakuru. Kandi siko nayo buri munsi akora. Ubwo umuforomo umwe rero cyangwa umuganga umwe nasuzuma abantu 100 ararangiza cyangwa 80 ararangiza akazi ananiwe. Kuri ibi bibazo ubuyobozi bw'akarere ka Rubavu buvuga ko bizwi kandi ko Minisiteri y'ubuzima yijeje ko birimo kuvugutirwa umuti hashaka abakozi bashya nk'uko bigaragazwa n'umuyobozi w'akarere ka Rubavu wungirije ushinzwe imibereho myiza y'abaturage Ishimwe Pacifique. Serivisi ntabwo wavuga ngo iranoze rwose bikemangwa ndetse no ku rugero rwo hejuru ariko cyiza nuko minisante ibizi nayo kandi biranagaragara ariko batubwira ko muri iyi minsi ngo bari gushyira mu myanya abaforomo n'abaganga nibura dufite icyizere ko bishobora gukemuka byihutije. Mu gihe hagitegerejwe igisubizo cya Minisiteri y'ubuzima uyu muyobozi asaba abaforomo gukomeza gukorana ubwitange ndetse ari nako basobanurira ababagana ingorane zigihari zikoma mu nkokora imitangire ya serivisi bifuza. Uwamahoro Jeanne mu karere ka Rubavu. Aho abanyeshuri mu karere ka Nyaruguru baravuga ko umunsi wa mbere wo gutangira ishuri ngo batajya biga ahubwo usanga abayobozi b'ibigo by'amashuri babajyana gukora isuku rimwe na rimwe ngo n'abatazanye amafaranga y'ishuri bagahita birukanwa. Ubuyobozi bw'akarere ka Nyaruguru rero bwasabye abayobozi b'ibigo by'amashuri gucika kuri uwo muco utari mwiza. Consolate Kamagaju. Mu ntangiriro z'umwaka w'amashuri by'umwihariko ku munsi wa mbere ngo ni hake usanga abanyeshuri bahita batangira amasomo, bamwe birukanirwa amafaranga y'ishuri n'ayo kurya, abandi ugasanga bari mu bikorwa by'isuku nk'uko bamwe mu banyeshuri babisobanura. Umunsi wa mbere ni amasuku, ugasanga n'abanyeshuri turaramukanya kuko tuba tudaherukanye, na kwiga kuba guhari. Abarimu baba bahari ariko nakwitegura. Turakora isuku nyina hadakoze cyangwa bamwe bakaba barahakoze baba babishinzwe ne ku munsi wa mbere tuba turi muri ibyo cyangwa se. Gusa kuri ubu bamwe mu babyeyi baravuga ko nyuma yaho Minisiteri y'uburezi ishyiriyeho amafaranga ntarengwa y'ishuri byorohereje ababyeyi ku buryo bimwe mu bibazo birimo icy'amafaranga y'abana yo kurira ku ishuri kizakemuka. Ku mafaranga yo gutangira umwana ku ishuri amafaranga ntabwo ari menshi cyane rwose ku mubyeyi agomba kubashaka atanga umwana reka akajya ntatayishwe n'inzatari bitamuhagije kandi ishya amafaranga 900 Minisiteri ntabwo itagize rwose y'uburezi. Mu nama yaguye y'uburezi umuyobozi w'akarere ka Nyaruguru mu Rwanashyaka Emmanuel yihanangirije abayobozi b'ibigo by'amashuri kwirinda kurenga ku mabwiriza yashyizweho na Minisiteri y'uburezi, ahavuga ko kuzamura amafaranga y'ishuri ari imwe mu mpamvu zituma abanyeshuri bata ishuri. Twasabye abayobozi b'ibigo ndetse na banyiri ibigo kudahirahira bakanyuranya nayo kuko uzanyuranya amategeko arahari bazahanwa, kandi nanone buri yunyuranije tuve nko kurengeje nka Minervare igenwe icyo gihe rero bishobora kugorana ugasanga abana ntabwo cyangwa ababyeyi ntabwo bitabiriye gutanga amafaranga y'ishuri yaba ari kuyatangira ku gihe ndetse no mu buryo bwuzuye. Gusa kuri bimwe mu bigo by'amashuri imyiteguro yo kwakira abanyeshuri igeze ku musozo, aho usanga bari gusimbuza amatara adakora, banasiga intebe z'ishuri ndetse no mu bubiko ibiryo birateguye ku buryo ku wa mbere ngo ari ugutangira amasomo. Twariteguye rero ko twakira abanyeshuri, twateguye amashuri, twarayasukuye, twarabahahiye, ahari hari intebe ngufi twarazihinduye tuhashyira intebe ndende kugira ngo bajye bashobora kwicara neza kandi bige neza. Ku wa mbere ni ukuvuga abana bacu bazaza ku cyumweru, abarimu bose baraza uyu munsi. Ku wa mbere rero ni ukujya mu ishuri, amashuri arateguye, arasukuye. Nk'uko biteganyijwe mu Rwanda hose umwaka w'amashuri wa 2022-2023 uzatangira ku wa mbere tariki ya 26 z'uku kwezi kwa 9. Consolate Kamagaju mu karere ka Nyaruguru. Gatuve Nyaruguru naho tugaruka hano muri Kicukiro. Ubuyobozi bw'akarere ka Kicukiro bwatangije gahunda bise wizarira mu nshingano igamije gukangurira abayobozi kwegera abaturage bakabakemurira ibibazo badasiragiye hirya no hino. Ihurirambuye na
mugenzi wacu Manzi Prince afatanyije na Yusufu Sindiheba. Bamwe mu baturage bo murenge wa Kigarama mu karere ka Kicukiro bagaragaza ko bishimiye uburyo ibibazo byabo byakiriwe, bakemeza ko gahunda izigiye. Nagendaga kubatwara sibo, najya kubatwara sibo bakantererana, bakambwira ngo ningende, nkongera nkasubira ku kagari bakama izindi mpapuro nkazandikaho, namara kuzandikaho bakambwira n'ubundi ngo nazanditse nabi, bakongera bakambwira n'ubundi ngo nongere ngende. Ni nziza ari ikeneye kubera ko twagiraga ibibazo tukabura aho twabibaza cyangwa abo twabitura kugira ngo babidukemurire. Ndabugura hakorwa mitasiyo, ubutaka bunyandikwaho, ntangira kubukoresha kubyaza umusaruro. Muri 2019 nagiye nk'uko bisanzwe kubutanga ingwate, sanga buratambamiye. Ikibazo nakigejeje ku kigo cy'ubutaka ndabandikira, bambwira ko nzabaza urwego rw'umuvunyi, urwego rw'umuvunyi ndarwandikira, ariko kugeza n'uyu munsi nta gisubizo nari nabona. Iki kibazo cyanjye rwose mfite icyizere 100% ko kizakemuka uburyo umuyobozi w'akarere kacu ka Kicukiro yacyakiriye. Umurenge wa Kigarama mu karere ka Kicukiro niho hatangirijwe rwego rw'akarere ubukangurambaga bwiswe Wizarira mu nshingano. Ubuyobozi bw'akarere ka Kicukiro buvuga ko ubukangurambaga buzafasha kwegereza ubuyobozi abaturage ndetse no kubafasha kwiteza imbere. Wizarira rero mu nshingano igamije kurushaho kwegera umuturage, tukamenya ikibazo afite tukakimukemurira ku gihe, atarinze gusiragira ngo ave ku kagari ajye ku murenge ajye ku karere atarabona igisubizo cy'ikibazo cye. Tumuhe igisubizo, tumugire inama, tunamusabe nawe kugira uruhare muri gahunda y'iterambere. Umuturage ajye mu iterambere nta kangononwa, nta burakari, nta kumva ko ikibazo cye cyatereranwe, ahubwo ajye mu iterambere yishimye, afitiye icyizere ubuyobozi bw'inzego z'ibanze, ashima ko yajyanye ikibazo kandi akagikemurirwa ku gihe nta marangamutima, nta kumukererana. Mu gutangiza gahunda ya Wizarira mu nshingano kandi hamuritswe ibyo abaturage ba Kigarama bagezeho ndetse hanahembwa komite y'abunzi icyuye igihe. Naho urubyiruko rusaga 100 rukorera mu gakiriro ka Agenda mu bijyanye n'ububaji ndetse n'ubusudizi baravuga ko aho bari barashyizwe hari habateje ikibazo, bakaba bashimira ubuyobozi, ariko urubyiruko ariko runasaba ubuyobozi bw'aka karere kububakira inzu babemereye kujya bamurikiramo ibikorwa byabo nk'uko babibasezeranyije. Robert Byiringiro, ibi bimeze bite? Imirimo y'ububaji irarimbanyije mu gakiriro gaherereye hafi na centre mu murenge wa Jenda mu karere ka Nyabihu. Na gakiriro gakoreramo urubyiruko rusaga 100 rwarangije mu mashuri y'imyuga ndetse n'abandi bigiye muri aka gakiriro. Uru rubyiruko rwishimira aho bageze mu iterambere bakesha ibyo bakora. Aka gakiriro kabaye umusemburo w'iterambere, kuko ugereranyijeho kagereye hano n'ababaji bari basanzwe bakorera muri kano karere ka Nyabihu muri izi mpande zigakikije, umubare w'agakora wariyongereye. Aka gakiriro kataraza nakoreraga mu giturage hijya, bityo simenyekane sinamenywe n'abantu ko nabanze gukora uyu murimo w'ububaji. Ariko agakiriro kaje naje hano, noneho n'umubare w'abampakazi uriyongera kuko narushaho kumenyana n'abantu. Ibyo rero bikamfasha kubona ibikenerwa bya buri munsi mu buzima busanzwe bwanjye bwite n'ubw'urugo. Nageze hano nubatse ariko nta nzu mfite, ariko kubwo gukorera hamwe n'abandi, kubwo gutera imbere, mbasha kuyubakira inzu. Iterambere wanje nkuko natangiye mbikubwira, nabashije kwigisha na kaminuza ndayikora ndayirangiza nkabanyifite. Ikindi umuntu ukiri umusore ukaba ufite ahuba, ukaba ushobora kugira ibindi bintu kandi ikindi kintu wimarira, ibyo ngibyo ni byinshi cyane, birahari bifatika. Uretse ububaji bukorerwa muri ako gakiriro hakorerwamo n'ubusudizi, usanga ibyo bakoze birimo ibitanda, intebe zigezweho ziri hanze mu byatsi, izindi zirunze aho bakorera ukabona ko zigenda zangirika kubera kutagira inzu yo kuzishyiramo yabafasha kumurika ibyo barangije gukora. Abagakoreramo bifuza ko hagira igikorwa mu gukemura bimwe mu bibazo bikunze kugaragara muri aka gakiriro. Aka gakiriro kacu nk'uko wagatembeye mukakageramo, mwabonye ko nta hantu bihasare disposition dufite yo gushira ibyuzuye, kuko byegereye aho dukorera. Rero urabona hari ibyo ugeraho ukaba wagira ngo ni okazi yo kandi ari bisha, kubera ko ivumbi rituruka ku mashini rigenda ribigeraho. Dufite imbogamizi iya mbere, umurindankuba ikigo nk'iki cya Leta
twakigezemo dusanga nta murinda nkuba ukibamo kandi urabona dukoresha amashanyarazi dufite amamashini wenda ikindi twasaba nuko wenda twabona amazi robine Rubine y'amazi meza yo kunywa. Umunota ku wundi usanga mu gakiriro ka Jenda abakiriya baza kugura intebe ndetse n'ibindi bikoresho byo mu nzu. Umuyobozi ushinzwe ibikorwa remezo butaka n'imiturire ku rwego rw'akarere ka Nyabihu Numva yabo Emmanuel yiziza abakorera mu gakiriro ko bidatinze ibyo bibazo bafite akarere biteguye kubikemura. Nabamara impungenge ko kijyanye na cash power za trifaze bari basabye. Birakorwa mu gihe cya vuba hari ibindi tugikoraho dushaka ko twasura vuba kinimo imirinda nkuba amazi bikaba byakorwa vuba ikiriho rero kijyanye no kuba iranyubako y'agakiriro yakagurwa biri muri gahunda ya leta y'imyaka irindwi aho iyo inyubako nayo iteganyijwe kwagurwa Agakiriro ka Jenda kamaze imyaka isaga irindwi gatangiye gukorerwamo. Abakoreramo bibumbiye no muri koperative bashinze ibafasha kwizigamira no kwihutisha iterambere ryabo. Muri Nyabihu kugeza ubu habarurwa urubyiruko rusaga ibihumbi bitatu bakora imyuga inyuranye. Robert Byiringiro mu murenge wa Jenda mu karere ka Nyabihu. Tukivuga mu bigendanye n'akarere ka Nyabihu ariko reka tugaruka gato muri Gakenke ubwo ni mu majyaruguru y'u Rwanda abahinzi bo mu karere ka Gakenke baravuga ko kubagezaho ifumbire y'imvaruganda bakererewe ari kimwe mu bituma bateza ndetse ntibanahingire igihe hagati ariko inzego zishinzwe ubuhinzi muri aka karere zivuga ko icyo kibazo atari cyo ahubwo ari imyumvire y'abaturage se gute Jean d'Office Mu mirenge ya Busengo na Cyabingo mu karere ka Gakenke bigaragara ko ibigori biri kumera ibindi bikaba bitaramera. Bamwe mu bahinzi bavuga ko batinze kubona imbuto n'ifumbire mvaruganda bigatuma bahinga batinze. Tugeze hitinze. Ubu nkanje numva nahinga ibintu bya mbere. Ariko nabuze imbuto mpinga ibyo nari nsanganwe ukabona nta sura nziza bifite kubera ko bidatubuye mbese bitameze neza. Kandi n'ubundi bintu bya mbere nibyo bisigaye birera kubera ko imvura iri kugwa kare. Ni service mbi nkuba yihagereye ntari kimwe rugishize urero ndi imvura yabwiriye ntabwo baje nshingano guza kazi kandi bari bari kwamamaza bari kuvuga ngo ifumbiriraje mu kandi kanya ukaje kubona ukabona bayizanye bakerewe nuko mva Uganda yaje ihenze kandi nitwayibonera ku gihe n'imbuto aruzararihinga nangagire n'ubushobozi buke bwo kubigura kora ko ibintu bihenze n'amafaranga yabuze Abo bahinzi basaba ko hanozwe uburyo bagezweho inyongera musaruro kandi hakarebwa uburyo igiciro cy'imbuto y'ibigori n'ifumbire byagabanywa kuko byazamutse cyane. Twagize ikibazo cy'imbuto. Imbuto yarahenze. Mbere twayiguraga igihumbi na magana abiri gipaki cy'ibiro bibiri. None ubu kigeze ku bihumbi bitatu. Umuturage kugira ngo abone amafaranga ingora abahizi. Ikiro cy'imvaruganda ni 830. Mbere imvaruganda yaje kuri 500-600 gutyo. Imbuto igishashi ipaki twayiguraga igihumbi na magana abiri ubu ngubu uri ku bihumbi bitatu impamvu niba bipfira hejuru bakagombye kubizanira mbere imvura itaragwa ikagwa tubifite umuntu imbuto ye arayifite arayibitiriwe ukayibika ukavuga uti imvura nigwa nzatera Mujawa Maria Nosiata ni umucuruzi inyongera musaruro muri santere ya Masha mu murenge wa Cyabingo aravuga ko ikibazo kitabaye gutinda kunyongera musaruro ahubwo ngo kugeza ubu abahinzi nta makuru bafite ku buryo bugezweho bwo kugura imbuto y'ibigori n'ifumbire bikaba byarabahombeye kuko abahinzi batitabira kubigura ubukererwe ni sisiteme zahindutse mbere umuntu yazanaga irangamuntu ye tukamwija muri sisiteme uje kugura ariko ubu ngubu byabaye iby'abajyanama mu buhinzi abajyanama mu buhinzi rero aragenda akagera ku muturage ati imicanga cy'ubutaka cyane uzaje guhinga yagerayo akakimwima akavuga ati ushobora kujya kujyanira ubutaka nk'uyu munsi ni ibyangombwa bitatu gusa nakiri Umuntu agezaga kuri toni nka 30 ariko muri umaze gucura toni ebyiri gusa Umuyobozi w'akarere ka Gakenke wungirije ushinzwe iterambere ry'ubukungu niyo senga Aimé François arasobanura imizi y'iki kibazo n'ikiri gukoga ngo gikemuke ngo imvura yaguye kare kurusha uko byari bisanzwe nayo yongera musaruro zarahenze ku isoko nk'ibindi bicuruzwa foto yaziye igihe kugeza ubu turagumya gukurikirana dufatanyije n'ibigo bibishinzwe kugira ngo none imbuto ize mbere y'imvura nubwo tuba tutazi igihe zagwira muri rusange ibiciro ahantu hose bisa naho byagiye hejuru ariko ku kirebana n'ifumbire n'inyongera musaruro abaturage barabyumva nk'igiciro gutyo ngo cyarazamutse ariko leta y'umwe bw'abanyarwanda yemeye kurihira umuturage rwa ruhare yaragomba gutanga isatiro kuba kabiri yishyura ibyo yagombye kwishyura
Akarere ka Gakenke ni kamwe duhingwamo ibigori byinshi mu gihe cy'umuhindo by'umwihari ku misozi yako yatunganyijwe mu materasi. Hakaba harateganyijwe hegitari 16,000 zo guhingaho ibigori gusa. Ikindi kibazo kihavugwa kugeza ubu ni ibura ry'ifumbire yo mu bwoko bwa NPK ikoreshwa cyane n'abahinzi b'imboga n'imbuto ku buryo n'abayicuruza bavuga ko amaso yaheze mu kirere batazi igizabonekera. Tuyishime Jean d'Office mu Karere ka Gakenke. Rakoze Jean d'Office naha dusoreje amakuru yacu yo muri uno mwanya ubwo tuze kongera guhura ku isaha ya saa mbiri na Liban Ventre Cyubahiro. Ibihe byiza.